Inshuti bakunze ba DCNTNC, twongeye kubasuhuza mu bice bitandukanye by'isi, kandi bari bwo bwa mbere ugeze kuri DCNTNC, wakora subscribe ubundi tukomeza tukibanira, aho tukugezaho byinshi bitandukanye, tuguha updates zitandukanye ku mishinga minini y'ubwubatsi, aho tugusobanurira byinshi bitandukanye utari uzi, ukamenya, ugasobanukirwa, ukamenya uko byifashe byose. Uyu munsi tugarutse kuri Stade Amahoro kuko hari umukunzi wacu umaze iminsi utubajije ngo ese byifashe gute, update zaho, imirimo igeze he? Dore ko imirimo ubu ngubu isa naho iri kurangira, imirimo myinshi, ibice bitandukanye byinshi byararangiye, yaba ari imbere mu byumba, mu bice bitandukanye hose, yaba ari mu matribine hose, ubona ko imbere muri stade rwose imirimo yararangiye, yashyizweho akadomo, kuko mu nzu cyangwa se mu byumba, mu marooms hose ubona ko ibikoresho byagezemo. Ibikoresho, ubwo iyo tuvuze ibikoresho harimo ibyo twita ama furnitures, ibijyanye yaba ari intebe, yaba ari ameza, utubati cyangwa se n'ibindi bitandukanye, muri cafetaria aho abanyamakuru bakorera, hano mu rwambariro nk'uko muri kubibona, murabona ko rwose ibintu byose byagezemo, yaba ari screen, tableau abatoza bazajya bifashisha batanga consigne ku bakinnyi, aho abakinnyi bashobora kuba kwambarira cyangwa se kubika utuntu twabo, urabona ko byose tayari byagezemo. Kandi muri video iheruka nabwo twari twaberetse byinshi bitandukanye ko byabashije kugeramo. Urebye rero imirimo imbere ubona ko rwose yarangiye, ahubwo dore ahantu hakiri imirimo cyangwa se hakiri akazi, ariko nabwo ubona ko kari kugenda kagana ku musozo cyangwa se kari gusozwa, ubona ko biri ku musozo, ni hano mu gice cy'inyuma. Iyo tuvuze mu gice cy'inyuma tuba tuvuze mu bice bijyanye na parikingi, mu bice bijyanye no gutera ubusitani, ubwo ni indabo, ni ibiti, ni ibyatsi bitandukanye hirya no hino, cyangwa se muri no compound cyangwa se muri no area yose ya Stade Amahoro. Uko mubibona mu mashusho rero, murabona ko ibijyanye na parikingi nabyo rwose birimo birarangira, imashini zikora ubutaruhuka, abakozi bakora ubutaruhuka, imashini ziba zinyuranyuranamo, ubona ko imirimo irimbanyije cyangwa se iri kwihutishwa kugira ngo nabyo birangire nk'uko n'ibindi byabashije kurangira. Ko iyo urebye mu gice cya parikingi, aho twakunze kubereka hano imbere mu migina, aho parikingi izaba iri y'aba VIP ndetse n'itangazamakuru, media, ubona ko parikingi rwose yarangiye, ibimenyetso byose byashyizwemo, ibyapa ndetse n'ibindi byose bikwiye kugeramo byagezemo. Wagera ku ruhande rw'iburyo naho rw'ibumoso, ko ubwo parikingi uri kwinjira muri stade, parikingi ya VIP mu ruhande rw'ibumoso, rw'iburyo, ndetse kandi no mu ruhande rw'ibumoso naho hari igice cya parikingi gihari gisa naho kiri hasi, naho ubona ko murabona ko imashini cyangwa se gushyiramo kaburimbo birimbanyije. Ubwo twahageraga imirimo yaririmbanyije, ndetse no ku marembo yinjira aho ngaho n'ubundi ujya kuri parikingi, imirimo yo guhuza umuhanda usanzwe ndetse na entrance cyangwa se na entrée ijya muri Stade Amahoro nayo yarimo ikorwa, hatunganywa, imashini irimo, abakozi barimo bahatsindagira kugira ngo naho hageremo kaburimbo ihahuze na za checking point, nazo ubonaga ko rwose zakozwe, ibirahure byagezemo, ndetse zatangiye no gukoreshwa ku buryo zifasha abantu binjira muri Stade Amahoro, byose ukabona ko biri ku murongo. Ndetse kandi wakomeza hano ku gice cyerekeye kuri BK Arena, ukabona naho entrance ihari yagenewe ko abantu bazajya binjiramo, abafana bakiye baje kwitabira imikino bazajya babacekingira, ubona ko naho hasa naho hari kurangira kuko amapave yarangije gusaswamo, byararangiye, usibye wenda guhuza cyangwa se gukosora ututararangiye neza, ariko ubona ko hose hashashe hameze neza, ubona ko imirimo yarangiye, ndetse na kaburimbo yahujwe n'amapave, ubona ko byose byarangiye, ubona ko biri ku murongo neza. Wagera mu rundi ruhande rwo hirya, ubwo tuvuze mu ruhande rwo hirya ni uruhande rwerekeye mu Giporoso cyangwa se hano kuri CSS abahazi, cyangwa se hano hahoze hakorera Farije, kuri uruhande rwo hirya hahoze yaba ari igice cya parikingi cy'ahahoze polisi, ibiro bya polisi bya hano bya Remera aho byahoze, cyangwa se centre de santé ya Remera aho yahoze, ubona ko naho imirimo irarimbanyije, gutsindagira itaka byararangiye, ndetse na couche zitegura gushyiramo kaburimbo ubona ko nazo zagezemo, kuko imashini zo ziri tayari zigenda zirangiza ibigomba gushyirwamo, ndetse kandi yaba ari n'amatiyo atwara ibintu bitandukanye bya hano muri Stade Amahoro, ubona ko naho biri tayari, biri ku murongo, biri kugenda binozwa cyangwa se bishyirwamo, ndetse kandi yaba ari abanyamaguru, aho iyo tuvuze abanyamaguru ni abafana, aho bazajya binjira bamaze kugura amatike, ko twabwiye ko hari ticket boutique cyangwa se utuzu two kuguramo amatike tugera kuri tune. Mu ruhande rwo hirya tumaze kuvuga ku gice cya BK Arena hariho udukioske cyangwa se utuzu tubiri, ndetse no kuri uruhande rwerekeye mu Giporoso cyangwa se Remera, ubwo iyo tuvuze mu Giporoso ni hanga kuri CSS, kuri uno muhanda uzamuka, naho hari utundi tuzu tubiri two kuguramo amatiketi. Aho hose rero haba amatiketi, naho abantu bazajya binjira baje muri event, aho bazajya binjira baguze amatike cyangwa se babashe kubonera amatike. Aho ngaho rero hazaba hari inzira zo kwinjiriramo, zo kwinjira uva mu muhanda usanzwe winjira kuri stade cyangwa se muri compound ya stade, aho abantu rero bazajya binjira bagenda n'amaguru, hose hashyizwe amapave. Naho ngaho rero kuri iki gihanda twari tugezeho cyangwa se twari turi kuvuga, urabona ko naho imirimo irarimbanyije, urabona ko biri kurangira. Naho imirimo rwose isa naho iri kugana ku musozo, bisigaye ntabwo ari ibintu bikomeye cyane cyangwa se byo gutinda. Wakomeza kandi ndetse na hano kuri iki gice tubonaho Petit Stade ndetse na salle ya NPC, naho ubona ko parikingi iri kurangira kuko kaburimbo yagezemo, ibishyira gushyiramo ibimenyetso nabyo biri kugenda bikorwa. Nko kuri Petit Stade urabona ko byarangiye, ubusitani cyangwa se gazon aho zigomba kujya nabyo byaratunganyijwe, hose urabona ko imirimo iri kugenda irangira cyane. Nanone ikindi, Petit Stade ubona yagezeho amagezeho izina ryayo mu mara ry'umweru ryiza cyane rwose. Petit Stade urabona ko byiranga, aho uhagaze uri kwibona Petit Stade, nkuko stade nayo bashyizeho ikirango cyayo Amahoro Stadium, naho urabona ko bisa neza, bimeze neza ku migongo. Kandi hari ugeze kutubaza: se ubundi iriya migongo ntabwo bazayisiga? Iriya migongo rero uko imeze ni kuriya, ibara ryayo ni ririya, kuko ubona ko byajyanishwe n'irangi ryasizwe ku gice cyo hasi gisize irangi, ubona ko bijyanye. Kuko yarabaje: se kuri arena ko tubona hari ukundi bisa? Biriya ko bigenda bimara igihe, bigenda irangi cyangwa se isura yabyo hari ukuntu igenda ihindukamo. Ariko urabona ko iyo urebye neza, witegereje Stade Amahoro, ukareba imigongo uburyo isa, ukareba n'irangi risize hasi, ubona ko ari ibintu bifite injyana cyangwa se ari ibintu bisa, ntabwo ari ibintu byapfuye gukorwa, ahubwo ni ibintu bisa, ubona ko bisa neza. Wenda nuko utayibona neza mu mafoto, ariko iyo uhegereye ubona ko rwose ari ibintu bisa neza. Ibindi byo bijyanye n'ibibuga by'imyitozo byo byararangiye rwose, nk'uko twabiberetse muri video ziheruka. Muri video iheruka twaberetse ko yaba ari ikibuga cya football, byose byararangiye, ndetse na running track cyangwa se abana basiganirwa bazajya bitoreza hano inyuma y'ikibuga cya football cyo hanze, byose ubona ko byarangiye. Ndetse wagera mu bibuga by'intoki, yaba ari icya volley, yaba ari beach volley cyangwa se na basketball, byose ubona ko byarangiye. Amabara meza yagezemo, ya tapi yo mu bibuga bya basket, byose byagezemo mu mabara meza uko mubibona rwose, byose biri ku murongo, byose byararangiye. Igisigaye ni ukuba hatunganwa noneho bikarangira, dore ko gahunda yari uko mu kwa gatandatu igomba kuba yashyikirijwe government cyangwa se leta y'u Rwanda, ubundi nayo ikaba yatanga go ahead, abantu cyangwa se ibikorwa bigatangira gukorerwamo. Ubwo iyo tuvuze ibikorwa, hari imikino, hari événements zitandukanye, abantu bakajya kwidagaduriramo. Nk'uku kwa gatandatu nkuko byari niryo ryari isezerano cyangwa se abayubaka bari batanze. Ubwo rero turategereje ko muri ibi byumweru 2 cyangwa se mu minsi mike isigaye ko byose byaba byarangiye, ubundi ku wa gatandatu abantu bagatangira kwinjoyinga. Inshuti rero bakunzi bacu twakomeje kugendana uko ino mirimo yagiye igenda, tubaha updates zitandukanye, turabashimira abagiye babana natwe, abagiye baza nyuma. Kandi nimba utarakoze subscribe, niwo mwanya wakora subscribe, ko nubwo stade Amahoro iri kurangira, ariko updates zitandukanye z'imishinga itandukanye tugenda tuzibaha, ndetse n'izindi content tugenda tubategura tuzagenda tuzibaha. Icyo usabwa ni ukanda subscribe kugira ngo tukomeze tugendane, kandi na video wayiha like, wayiha share kugira ngo igere no ku bandi. Kandi na comment zihawe karibu, kuko comment box iba ifunguye kugira ngo twakire ibitekerezo byanyu ndetse n'ibindi byose mushaka kutubwira. Naho utaha, bye bye, ciao ciao.